Ndakeka ari njye mukanishi wa mbere ewa urenze muri uyu murenge. Noneho bagera urakora fone mfite komande gusa, nta muntu uza gukoresha. Noneho ibyo nigeze Bonye ngo telefone yanjye ngo itege ngo ngera. Ndebye musange kazi aracyakora mama. I don't want peace. I want problems always. Olivier. Dangerous. Shaka telefone kanjye kapfuye. Akaga kapfuye sha. Ndebera mwana sha, ndebera sha. Ndebera rwose turebe. Baterera ejo ndi nabwo nyicaginza kugira ngo yuzere ku 100 ihita igera kuri 200. Igera kuri 200 sha mwana, ndebera. Ndebera sha dore. Reka nkwere ikibazo cyo gukemurwa n'umukanishi nkanjye. Sha ndebera. Ese ubwo mbwira ute akora wenda reka ngufashe ku kijyanye na batiri twasubiza. Ariko se ukuri kumbwira ngo nago ngo ari ikintu nkwiye kujyana ku bukanishi, ubushize bwo mero kanga komeruka mwarabwaguye ubwenge nk'ubu ushaka kwisubiza inyuma. Garuka mwarabwaguye ubwenge koko utambeshye. Ibushije ubwo mero kanga simeruka mwarabwaguye. Garuka twarabwaguye. Mmeruka mwarabwaguye ubwenge none ndumva karenti yawe uri kwisubiza inyuma. Ngo telefone ngo yakunanira. Sawa reka ngufashe ariko mwana ayo magambo yawe ntayo ushaka. Warabwaguye nawe warabwaguye. Ndavuga ubwenge nyine mwarabwaguye ubwenge. Ese wavuga ubwenge? Yageze ngo bimwe bimwe byanyu ngo umuntu ngo yarabwaguye ngo iki? Aya ntabwo se ndetse ndebe ko nagufasha. Noneho iyi batiri yawe ndebera vuba. Ndebera vuba shangira vuba bari umuntu cyangwa se nize ku kabatiri. Unize ndimwe munsi mukadi mwanga amamagara ari umuntu wanshakaga yapfuye ashirima nshaka. Yawe. Reka nkusubirize mama. Mfa kuboneza iyi ngiyi rero niyo yaranje simbagenza gutera. Uretse mwakiriza iyi ngiyi. Ese yabikize? Nababwira kandi nyamukanishi wa mbere urenze muri iki gihugu. Hajya niyo babona baza babwira ngo mwarabwaguye. Rwose mwarabwaguye. Mwarabwaguye rwose. Rero gatabo. Numva ukomeje kubonuka pe. Mwarabwaguye. Mwarabwaguye. Muhamagare ntacyo. Ni nawe ugiye kunyereza amafaranga. Ntacyo reka nkomeze nikorere. Yes. None na nyine nyohereza bibiri n'ibyo nshinga yikore. Ubwo ngubwo nyine yashyira aka kanya. Ntayo ufite? Ndebera sha. Ese gute ngaho nyumvira ngo ngo kure kw'Imana. Ese wowe uruve namuva mu maso gute none? Dangerous. Njye nange mbese. Ngo nayo afite njyewe. Wibaza zakora ibintu ukadugura nawe wigana. Agufite amafaranga. Urabona ukuntu urumwe kumurongora. Agufite amafaranga. Unyumvire. Ngo agukuye? Rumwe ku murongo. Agukuye? Ku murongo. Nuko wari uvuze. Oya ntacyo. Urabona ukuntu kinyweye kumurongora. Kinyweye kumurongora nyine. Munyumvire. Ye, ubwo rero nabwira. None se ubundi utambwiye usanze umuriro wasubiye ku murongo, ndimo nyishitura hano. Ndayaguhera ukuri. Uyu urayamera. Oya, ndayaguhera ukuri n'ubundi se n'ubundi kugira ngo Do, ariko wabonye Nyarutarama kwa neza hirya wujuje. Do. Nuzosuriya. Dore bari uriya muhungu wa Dodo. Ne Nyarutarama. Naho undi sundi kugira ngo sinyaguhera ukuri. Uyu muntu ko yamera ukuri. Ego, bari gupfa. Ubwo rero ndabona akavura kaguye, aragahene nasize ku gasozi, reka mbe ngiye kukahura. Oya, nta kibazo, nk'uko uri kuvuga ngo urampa amafaranga si icyatanu se? Nduguye hari icyo se? Uyu musumari sha bateye ahangaha ntuzakwica sha. Yeee, sawa, ubwo ngubwo tuzaba dusubira. Sawa ubwo. Sawa sawa, narizi.